Hello, hello. Hari amakuru amaze iminsi acicikana ku mbuga nkoranyambaga ngo Gaju ngo ntakimenya ngo gusetsa abafana. Jamani, reka mbabwize ukuri, mwihangane kubera ko maze kurya no kunywa, nanyweye ji nyine iryoshye cyane. Ndavuga ngo reka mbanze mbabwire abo bantu rwose mubiyame, kubera ko njyewe kubasetsa niyo ntego, nicyo kintu niyemeje, njyewe ni nacyo kintu nasinyiye. Ndavuga nti njyewe Gaju, ibaze ni ukuri ntabasekeje, ubwo si ubwo nawe hari umuyobozi ngo njye nanga ngiyo gisetse ngo gihita cyasama nka cyane. Reka mbabwize ukuri pe, njyewe ngomba kujya mbasetsa, niyo ntego yanjye. Si ubwo ntanabasekeje ubundi namaze iki? Gaju Comedy yabimaze iki koko? Ngo nyine ngo cano ngo yakonje, ngo Gaju ngo umaze iminsi udasetsa ngo abantu ngo imbavu ngo zongeye ngo zasubiye nguko ngo zari zimeze ngo mbere, ngo kandi ngo zari zimaze ngo gukira. Reka mbabwize ukuri pe, n'ubu ngubu ndaza kurara nshyizeho indi video iryoshye imeze neza. Noneho murihangana umuntu utarasetse ejo, uyu munsi uze gukuba nka gatatu bibe dabo nyine mu guseka. Ubundi n'abandi namwe musevinge, wenda muzageze nk'ejo bundi nabwo mukiri guseka. Ndabakunda pe, njyewe ndabakunda, I love you so much more cyane, ariko bitari ibintu byo kujenjeka rwose, genda bikundira tu. Noneho muze kwibuka gukora like, share, comment kuri Gaju Comedy. Mu bantu mutabikoze namwe mwabikoze nyine mwakanzeho ka kajambo kakaba umukara, mujye mukora ikintu bita share, musharinga ibintu byacu byose bigende bigera ahantu kure. Ndabakunda rero, mbafite ku mutima ahantu hose, mba numva nabagendana, ni ukuri mfite uko mbigenza, najya nkora no mu mufuka nkababonamo, nareba imbere yanjye nkababonamo, nareba inyuma nkababonamo. Ndabakunda biri sérieux, biri sérieux, murebye nko mu mutima nuko ntawarebamo. Ngaho rero mukomeze kugira umunsi mwiza, ciao.